Mwiriwe Yesu ashimwe ngize umugisha wo kongera kubana namwe mu kuri uyu munsi wanjye wa kabiri nari ngiye kuvuga ngo ku munsi wo gusoza kandi amasengesho tuyakomeje mwagize neza gusenga gusenga ntabwo ari impano gusenga ni itegeko ry'Imana niba abantu bitoza gukina umupira bakabishobora twitoje no gusenga byakunda gusenga bikwiye guhinduka ubuzima bwa buri munsi nk'uko wibuka gukora ibindi birebana n'ubuzima busanzwe ni nako ukwiye kwibuka gusenga no kubana n'Imana uyu munsi turareba ku mbuto z'umwuka ariko ntabwo tuzivugaho zose kuko hari izindi mwize ejo bundi uyu munsi ndavuga gukiranuka kugwa neza no kwirinda nizo mbuto turi burebeho hari ikintu kimwe natekereje ngiye kukibabwira Imana inshoboze mucumve abantu batera imbuto ngenda bumva ndabumva kuba batera imbuto ngenda bumva uko imbuto z'umwuka ahantu ziva kugira ngo ziboneke si abantu bose bahemera noneho hari ukuntu abantu biyorohereza bagashakisha agakiza koroshe katarimwo kuvunika noneho bigatuma batera imbuto reka mbahe urugero hano imbuto ya mbere ni Abagalatiya 5:22 kugeza 24 ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo ni amahoro ni ukwihangana ni ukugwa neza n'ingeso nziza no gukiranuka hanyuma no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana hari ikintu kimwe nasobanukiwe impamvu nababwiye ko abantu batera imbuto rimwe na rimwe wabumva nubwo ari bibi kutazera ariko kugira ngo Imana iguhe urukundo ikunyuza mu bakwanga kandi igahita igutegeka kubakunda batagusabye imbabazi murumva biryoshe ibyo nibyo bisobanuye umusaraba nibyo bisobanuye agakiza uzi kubabara umuntu utagusabye imbabazi ugakunda umwanzi wawe kandi Imana igahita ibigira itegeko mu isengesho rya Data twese haravuga ngo utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ni ukuvuga ngo aho ugeza kubabarira ni naho nawe uzagezwa kubabarirwa ibisigaye ni ukwibesha Bibiliya ikavuga ngo umuntu nagucumuraho umubabarire 7 ukubye 70 murumva ukuntu bikomeye inshuro 490 ninde muntu yicaye aho afite umuntu umuhemukira inshuro 490 ku munsi nubwo waba umufite utegetswe kubabarira rero ntabwo byoroshye gukunda umwanzi wawe ni kimwe mu bintu bikomeye n'izindi mbuto zose ni uko ziboneka kugira ngo Imana iguhe ibyishimo ikunyuza ahantu hatari ikintu kimwe gishimishije kandi ikagusaba kwishima mu gihe nta gishimishije gihari iyo niyo nzira ifunganye niyo nzira isaba gukiranuka rero abantu bahise bihimbira indi nzira mbese barayirema bayishyiraho ariko n'iryarembo rigari Yesu yavuze abantu banyuramwo batavunitse bitabagoye ntibimusaba kubanza kubabarira no kwihangana cyane even iyo nzira ntigorana ariko iyo nzira Bibiliya ivuga ngo iganisha mu kurimbuka nangira ngo mbingingi nubwo bikomeye mwihangane mu bikore nubwo bitaryohera kamere ugerageze ubikore bizakuviramo ubugingo buhoraho haleluya turavuga ku mbuto yitwa gukiranuka no kugwa neza no kwirinda hanyuma gukiranuka ni ikinyuranyo cyo gukiranirwa abantu benshi babaho ubuzima bwo gukiranirwa ariko Bibiliya idusaba gukiranuka ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye kirimo hano ibyo Bibiliya idusaba ntabwo biri muri kamere yacu ahubwo iyo umuntu yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza ugira indi mimerere ugira indi miterere ugira indi kamera atari yo kwa Adamu ahubwo ikomoka mu kubaha Imana
niyo mpamvu nge ntekereza ko nubwo rimwe na rimwe tubabwira teori ariko udafite umwuka wera urugendo rurakomeye n'ukuri ntuzabibasha ibindi byifuzo byose nda twabihagarika tukabanza tugasaba Imana umwuka wera hari umugabo Yerusalemu yitwa Nikodemu yari bishop w'umugi wa Yerusalemu ari umwigisha w'amategeko ukomeye abantu bose bamwemera hanyuma Yesu anyura aza muri iryo teraniro niba aricaye inyuma ntabwo mbizi ubanza aratanze nk'umwanya wo kubaza Yesu azamura ikiganza ahubwo ati watwigishije neza ariko mfite icyo nongeraho umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntazinjira mu bwami bw'Imana ahubwo ati ye ndumva ko ibyo uvuga bikomeye utayenda gusanga mu rugo abarihoza kukubariza ahita agenda nijoro ageze arambwira ati mbwira umuntu w'umusaza nkange nimvi ku mutwe nasubira mu nda ya mama nkavuka ambwira ati ariko niwe mwigisha w'amategeko utazi ibyo navuze ikibyagwa n'umubiri nacyo ni umubiri ikibyagwa n'umwuka nacyo ni umwuka arambwira ngo n'ukuri n'ukuri umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntazinjira mu bwami bw'Imana ntekereza ko uru rugendo rurakomeye turamutse tudafite imbaraga z'umwuka wera ntabwo wakunda umwanzi wawe ngo byemere ntabwo wagira ibyishimo kandi uri mu mibabaro ntabwo wabasha kwera imbuto ngo bishoboke udafite imbaraga z'umwuka wera niyo mpamvu kuzura umwuka wera ari ikintu cyangombwa muri izi mbuto turi buganireho harimo yitwa gukiranuka nabwiye ko gukiranuka ari ikinyuranyo cyo gukiranirwa abantu benshi bavukiye Imana iturema yaturemye turi mu mugambi wayo ituremera gukiranuka no gukora imirimo myiza yose muri Kristo Yesu ariko aho twavukiye n'uburere twahawe n'ubuzima twakuriyemo ntibadutoje gukiranuka ejo nababwiye ko muri sosiyete umuntu besha ari uhabwa agaciro iyo uvugisha ukuri bakubona nk'ikibazo hanyuma badutoza gukiranirwa ubwo buzima turabukurana tuza mu rusengero dukuze urugero naba hano uruhi abanyafrika turabesha mwabazi ko tubizena nyiho turabesha byibuza abazungu bo nubwo nabadakijijwe biga kuvugisha ukuri kubuye guko umupagani w'umuzungu arushubukiranutse abashumba b'abanyafrika kubera bo nigeze kujya mu gihugu kimwe hanyuma umuntu ajya kurangura pome agiye kurangura pome bose aramubwira ngo nta mwanya mfite nari umushitsi wo munsi aravuga ngo nta mwanya mfite ugenda mu murima urangije ufate harimo umunzane urawusanga ku giti wipimire hanyuma ungaruke wishure aravuga ntiwohereje umunyafrika izo yatwara munda nizo yatwara nizo yakuzaniye gupimisha zaba zingana hari ibihugu nabonye bajyama badakinze badafite na giriyaje ku madirisha kuko biriya bisobanuye umutekano muke uvuga ati simbyizeye reka mpfe gushyiraho giriyaje ibintu byose baraza ku muhanda kuko iwabo nta wiba ntibabesha ni bavugisha ukuri ariko uzibesha ushire telefone nziza hafi yawe mu rusengero urebe na bibiliya baraziba ariko ntabwo ari hano ni muri Maroc kubera iki ntabwo turi abakiranutsi umuntu akubwira a akubwiye b yakweretse hano aba yaguhisha yakubwiye ngo tuzareba abashizemo code uzaburana kugeza no ku mwuzukuru niko abanyafrika tumeze biragoye kubona umunyafrika w'umukiranutsi ikibabaje abantu bo hanze bo ntacho bitwaye ndavuga mu itorero itorero ryakagombye kuba ari intangarugero isi yigiraho ariko akenshi tujya no gucisha imanza kuba hanze twananiwe kumvikana mu rusengero ireba nk'abashumba babiri bagiye kuburana kuri polisi bakajya gusaba umupolisi kubakiranura bananiwe kumvikana abashumba babiri bananiwe gukwigwa ku ntebe nyene dukwiye kwiga gukiranuka none nisho nagira ngo turebe ni iki ni gute ibintu bitari muri kamere yacu twabihabwa bigahinduka ubuzima bwacu bwa buri munsi birashoboka tubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera
nababwiye ko Imana irema umuntu ari mu mugambi wayo ikamurema ari umukiranutsi ikamwohereza mu isi ariko aho yavukiye n'uburere yahawe naho yize nuko yabayeho bisa nkaho binyuranije n'umugambi w'Imana akabaho ubuzima bwo gukiranirwa atari cyo Imana yamuremeye ariko iyo umuntu agize umugisha akakira Kristo nk'umwami n'umukiza aba yongeye guhura n'uw'Imana yatekereza kera mu bitekerezo byayo ashobora kwiga gukiranuka bigashoboka ariko hano nakwisegura abantu benshi ntibakiriye idini ntibakira Kristo Yesu noneho iyo wakiriye itorero cyangwa idini ushobora guhinduka umunyedini mwiza ariko ntabwo wavamo umwana w'Imana guhinduka ku umwana w'Imana bisaba gupfana na Yesu no kuzukana nawe hanyuma ukatangira kubaho indi ukabaho ubundi buzima bwo gukiranuka nubwo kera wabaho ukiranirwa reka mbabwize ukuri nta muntu numwe azabona impamvu yo gukiranirwa habe numwe kuko ibidutsinda abandi babinyuzemwo bemye barakiranuka abo bitwa intwari mu bwami bw'Imana nta muntu azavuga ngo mana politike ngo iravunana ngo niyo mpamvu nakiraniwe hazahita hahaguruka umunyapolitike mwiza yitwa Daniel avuga ati ngewe nayoboye ihugu 127 nduwa gatatu mu gihugu niyiriza ubusa kugeza ubwo nsenze abisiraye bakava mu bunyage nta muntu azavuga ngo mana ngo urareba ngo kuba umukobwa mwiza i Kigali kandi baranakubeshe siwe wa mbere i Kigali ngo niyo mpamvu nakiraniwe hazahita hahaguruka Miss Esther avuga ati ngewe nari umukobwa mwiza mu bihugu 127 nduwa mbere ariko nari nuzuye umwuka wera hashize iminsi itatu muri Isirayeli bizihije umunsi mukuru wa Esther na Moredekayi ukuntu barinze abayuda genocide mu minsi itatu ishize niho bizihize uwo munsi mukuru nta muntu azavuga ngo mana kuba umusore mwiza hazahaguruka Yosefu avuga ati ngewe icyaha nari bukore nari ngifitemo inyungu ariko narakiranutse nta muntu azavuga ngo mana imisoro ya Rwanda Revenue ngo niyo mpamvu nakiraniwe itorero ry'i Filipi ryatangiriye mu nzu y'umucuruzikazi w'umukiranutsi acuruza imyenda y'abami nta muntu azavuga ngo mana ngo urareba ngo kuba umushumba ngo abantu baramvunye niyo mpamvu nakiraniwe Simeoni yabayeho hashize imyaka 400 Imana yarese Isirayeli nta jwi ry'Imana ijambo ry'Imana ryarabaye ingume ariko yari umukiranutsi ayoborwa n'umwuka ategereje amasezerano agifite ishimwe mu mutima we kugeza umunsi yakikiye Mesiya aravuga ngo noneho sezere umugaragu wawe amahoro nta muntu azavuga ngo mana gupfakara niyo mpamvu nakiraniwe Ana muri Luka 2 yabanye n'umugabo imyaka 7 amara imyaka 84 ari umupfakazi biravuga ngo yari umukiranutsi w'umuhanuzi yabagaho yiyiriza ngo asenga kandi cyo yasengera ngo kwagura ngo Isirayeli yose ibone ihumure ntiyibuka imibabaro ye akazirikana Isirayeli yose yarafite umutima wagutse nta muntu azabona impamvu yo gukiranirwa ibyo ukiranirwamo hari abandi babikiranutsemwo babinyuramwo bemye n'abana b'Imana umusirikare murundi yigeze kumpa ubuhamya kera nagiye kubwiriza i Burundi yitwa Claude uwo musirikare yagiye mu gisirikare ari muto muri mu gihe cy'intambara z'i Burundi hanyuma agiye mu gisirikare arakizwa yari muri batayo nziza irimo abakristo benshi imbere yuko bajya mu migwano bagwana n'inyeshamba bakabanza kwiriza nk'iminsi itatu Imana ikababwira uko izabatsindira n'ibindi byinshi noneho bakagira ngo batayo babizi kugwana cyane kumbe nuko babanza kuvugana n'Imana mbere rimwe bajya kugwana ahantu n'abacengizi byari bimeze nabi cyari gihesha intambara kimeze nabi uwo Claude baza kumenya ahantu hari umucengizi mukuru mu nzu iwabo yari yaje gusura iwabo ahavuka abasirikare bamugotera muri iyo nzu abasirikare kuko bazi ko muri iyo nzu hariyo umukecuru hariyo n'abana ariko hariyo n'uwo mucengezi baravuga cyane baravuga ngo tuguhaye amahigwe sohoka mu nzu niba bitari ibyo urapfana n'umuryango wose turagutwikana n'umuryango hanyuma uwo mucengezi arasohoka yari afite inkota ndende uwo Claude yari ahagaze ku muryango aravuga ati byose ndabizi sho bari bunkoze ndakiza
ariko ndabanza kwigwanaho uwo mukengeza arasohoka ahita tera icyuma uwo kurode akubwira ngo kinjire mu mubiri kinyura mu mwenda w'igisirikare no kinyura ku ruhande baramufata baramuhambira bamujyana aho bagombaga kumujyana murumva nyene bamukoreye utuntu twa gisirikare hanyuma nijoro nko mu masaha 9 y'ijoro wa musirikare Claude yari umukristo yuzura umwuka wera abana n'Imana avyuka gukora izamu asanga wa muntu asigaranya kuka katari kenshi ari ahantu ahantu bamushize asigaranya kuka gake cyane aravuga ati uyu muntu ngende umukristo agiye gupfa arimbutse nta kintu nakora byibuze nkamwakiriza Yesu umwami n'umukiza ahita aramubohora amubohoye aramubwiye amuzanira utwo kujya aramufasha muri ka kuka gake asigaranye ahita aramubwira ngo ushobora kundeba aramureba aramubwira turanze aravuga ati ntabwo nkuzi uribuka umuntu wateye icyuma y'amasaha aravuga ati ni njyewe nkubohoye ngukoreye ibi kuko ndi umukristo nagira ngo nguhe amahirwe mu minota mike usigaranye wakire Yesu umwami n'umukiza watura ibyaha byawe byibuze ujye mu bwami bw'Imana arangije ahita aratura iyo umuntu ageze mu minota ya nyuma ntandi mahitamo abafite aratura marayo arangije amurambikaho ibiganza amwakiriza Yesu umwami n'umukiza arangije kumwakiriza Yesu umwami n'umukiza buraburakeye umva Claude Yesu abwira abandi basekeye avuga ati ntimubyuke ndumva ameze neza nta bitotsi mfite akazi kose ndagakora nta kibazo ariko yari kukira ka birumvikana mu gitondo ntibakangutse basanga wa mugabo ubuzima bwagarutse ntiyapfuye baravuga ati uyu iki gipinga ashaka koze ibi bintu niki baravuga ati ni Claude wa murokore yatunaniye baramubwira tugomba gupfana n'uyu muntu uko biri kose bahamagara umukoroneri yatwaraga abo basirikare bamubwira amakosa Claude yakoze bamubwira ati sawa ugomba gupfana nawe bamubwira ati ndagusaba umukoroneri ndagusaba byibuze umpe kuvuga ijambo rya nyuma aravuga ati najyaga mbona mwarize igihugu cyarabize kibaha amapeti nkagira ngo muzi ubwenge kumbe muri ibicucu baravuga ati ye umva umusirikare muto yabwiye koroneri gutyo ntibibaho aramubwira ati uyu muntu mugiye kwicira hano niwazi intwaro zose aho zitabye niwazi abacengeza aho bari none mugiye kumwica hano nta n'ikintu atubwiye ubuse mumfashije igihugu ni iki mukoze koroneri avuga ngo uziko ari byo bahise bahamagara muri leta majoro bazana indege baramupakira baramujyana nagira ngo mbabwire ko uwo muntu yari agiye gupfugo rupfu ubu ni umushumba w'itorero yakire Kristo umwami n'umukiza akorera Imana kuko Claude akiranutse mu gihe kitari cyo gukiranuka iyo yari inshuro ya mbere inshuro ya kabiri bagiye kugwana ahantu ku mupaka wa Tanzania n'ahantu habera intambara kuko byari bitoroshe hanyuma bariho baragwana hari abantu banyura nyine igihumeka cyose kigahura n'ikibazo niho ndababwira ko ibidutsinda hari abandi babitsinze babinyuramwo bemye kandi bashobora kwera imbuto mu gihe kitari cyo kwera imbuto gukiranuka mu gihe kidashoboka ariko ugakiranuka bagiye ku hari abantu bagwaniye abacengezi bari hakurya abasirikare ba leta bari hano bararasana mu gihuru kirimo hagataho harimo umugabo uryamanye n'abana n'umudamu muri icyo gihuru bararasana umugabo urusaku rw'amasasu rubaye rwinshi ava mu gihuru ariruka ahura n'amasasu bihuriramo mu gihuru hasigarayo umudamu n'abana abasirikare barimo kugenda bareba uko urugamba rwagenze bahita bagwa kubana n'umudamu bahahamutse ubwo abasirikare b'abapagani bahita badesida kubica Claude aravuga ati nimubica nzabivuga ntibibaho aba bana ntacu bazira noneho abasirikare bavuga toke uzamenye uko ubigenza Claude ahita afata akana k'agahinja k'amezi atandatu agashyira mu mugongo aragaheka n'imbunda afata kandi agafata mu ntoki hanyuma abasirikare bahita baramuta asigara wenyine kandi harimo bacengeza bimeze nabi
arakazamukana imisozi arakazamukana utwo twana tuzamukana atugeza harara adushira ku kamatera ke arangije adushakira igikoma utwo twana turabaho wa mudamu nawe mama wabo mujyana mu yindi nkambi hiki nyuma ya mezi atandatu Claude afite uruhinja mu ntambara uruhinja rwarakuze rumeze neza arabaririza amenya aho wa mudamu ari mu nkambi ahita asubirayo amvuga ati madamu bimeze bitaravuga ati abana banje bose barapfuye n'umugabo wanje nawe yarapfuye baramuganira aramwumva amusigaho buke yaragaruka amvuga ati ariko byibuze nta gakuru wa waramenye ko abana baravuga ati nta gakuru abana banje barapfuye amvuga ati nifuza kumperekeza nka kujyana mu yindi nkambi ahandi hantu hanyuma nzakugira ibindi tugezeyo arangije ahita muhuza n'abana amusubiza abana be afata udufaranga tw'umushahara tw'umusirikare muto aramuhingishiriza ubuhamya babuduhaye Claude yakoze ubukwe uwo mudamu yazanye n'abana be bamutahiye ubukwe nubwo dukiranirwa hari abandi bakiranuka mu gihe kidashoboka agakuru ka nyuma nshaka kubabwira kubwo gukiranuka hari umumama yarashatse ntiyabyara yaradakijijwe n'umugabo adakijijwe bagiye kwa muganga basanga umudamu ari ufite ikibazo umugabo akajya gusambana hanze bigeze haravuga ngo ariko mada ubundi ko njya gusambana ijo nshaka n'abana ubundi nazanye umugore wa kabiri kuzi ko ari we utabyara ariko hagati aho umudamu yakire Yesu umwami n'umukiza noneho bigeze aho umugabo aramubwira atumva rero nafashe icyemezo inzu ni yanjye ngiye kuzana umugore wa kabiri hanyuma urahitamo ibintu bibiri usubira iwanyu cyangwa nabwo wimuka uve hano ujye mu cumba cy'abashitsi kandi ndahita nirukana niba ufata icyo cyemezo ndahita nirukana umukozi ubwo uzahinduka umukozi wacu umudamu yari umukristo yuzuye umwuka wera yize gukiranuka ku gatano kanini ahita aragenda arasasa mu cumba cy'abashitsi arapfukama aravuga Yesu ndagushimiye kungiriye icyizere ugahitamo ko ngeragezwa n'iki kigeragezo aramwe ngo ndakwizeza ko nzabwo kwizegwa nta muntu numwe azabimenya kuzageza igihe uzambwira impamvu mbuze uburenganzira bwanjye atari njye wibujije kubyara umudamu nimugoroba agiye kubona abona umugabo atahanye n'akana k'agakobwa kakiri gato bahita binjira mu cumba mu gitondo arabyuka arakoropa arangije ateka icyayi ategura ku meza aragenda arabakomangira avuga ngo mubyuke mujye muri dushe nashizemo amazi ndahira ko abaye wowe utayabamenaho kuyashusha byo wayashusha ndabizi ariko wayashusha ariko icyo yakora ni wowe ukizi ibyo yarabikoze ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu mu kwezi kwa cyenda wa mudamu wa kabiri ubwo yarasabye nyine akihagera amuherekeza kubyara nka wagiye ngo ni muri umunawe amukorera byose bakorera ababyeyi nyuma y'amezi atatu mudamu yarabyaye Imana ibwira umudamu ngo nkurikije kwihangana kwawe nkurikije uko witwaye mu kigeragezo uyu munsi ndagutabara ariko reka mbabaze nk'ubu nkatwe yadutabara ihereye kuki kuvuga neza ko wihangana gukorera Imana hari ibintu Imana ishingiraho ijya gutabara hari ibintu Imana ivuga ukabona nta nzira umudamu uheruka kubyara ugezweho Imana iragutabara ariko wa mudamu nimugoroba yagwanye n'umugabo mu cumba hafi kwicana umugabo aramubwira ngo mva wandaya umudamu wanjye aba mu cumba cy'abashitsi we naragutoraguye uwo twakoranye isezerano mu cumba cy'abashyitsi ahita aramwirukana ahita ajya imbere y'abo mudamu warapfukama aravuga ngo madamu narakwishe wanga gupfa ibyo nagukoreye ntibibaho birashoboka ko wambabarira amvuga ati nakubabariye umunsi mva mu cumba cyanjye uri uriya munsi narakubabariye niyo mpamvu ubona nakoropa nishima nkabashyira amazi muri dushe nuko nakubabariye arangije kwihana ahita afata telefoni ahamagara umuryango we wose n'uwabo wa madamu bateraniriwe nimugoroba apfukama imbere yabo ararira umva ngo abagabo bamariye atemba ajya mu ndi wafashwe n'umwuka wera
ajya hanze ararira asaba imbabazi avuga ibibi byose yakoreye umudamu we abiwabo umudamu barasakuza babaza umukobwa wabo impamvu yabicecetse nta muntu yigeze abimenya aravuga ati nabibabwira ngo mumarire iki cyari ikigeragezo cyanyu nyuma yaho barataha nyine nta kindi umugabo aramubwira ati sinatinyuka kukubwira ngo ugaruke mu cyumba sinakora iryo kosa gusa icyiza ni uko wambabariye imbere y'umuryango nkaba nababariye hanyuma imana yawe ni mubishaka muzagaruka mu cyumba n'imana yawe icyakurikiyeho ni iki umudamu yagiye mu cyumba cy'abashyitsi arapfukama aravugira Yesu ngo ndagushimiye ko mpaye kurangiza ikigerageza amahoro ntabwo ukojeje isoni ngikiranuka aravuga ati ariko nubwo ndangije ikigeragezo nta cyizere mfite ko atazazana undi kuko n'ubu sinabyaye icyo nazize ni ukutabyara imana yamubwira ngo genda ujye mu cyumba nabirangije ijoro rya mbere babonanye ahise asama inda ubu buhamya mbabwiye yabutubwiye akikiye umwana yaje kumusengeshereza kwiga burugero ni ukuri usibye ko kamere yakunaniye hanyuma rimwe na rimwe hari igihe tuyirata ngo twebwe ngo abanyakarama akazi ni uko tumeze abega akazi turarakara cyane ntabwo ariko abana b'imana bamera iyo umuntu ahindutse abicaremwe ibya kera biba bishize ibyo dukiranirwamo hari abandi bantu babikiranutsemwo bemye bahagaze neza mu bwami bw'imana dukwiye kwiga gukiranuka bibiri avuga ngo yewe mwana w'umuntu we ko imana yakweretse icyiza icyo ari cyo ibyo gusaba ni ibi bikurikira icyambere ni ugukora ibyo gukiranuka icya kabiri ni ugukunda kubabarira icya gatatu ni ukugendana n'imana icya kane ni ukwicisha bugufi nibyo bintu imana idusaba hagati aho ngiye kubabwira akantu ntimuzakavuga ariko nubwo utaba umukiranutsi byibuze uzaba inyangamugayo hari ibintu umuntu w'imfura atakora ubu uri ubukirisitu ubure n'ubufura basi icyo imana idushakaho icya mbere ni ugukora ibyo gukiranuka ukwiye kwiga gukiranuka ku mafaranga uhembwa imana igusaba kimwe mu icumi gusa kimwe mu icumi ukajya yose na kimwe mu icumi ukwiye gukiranuka hari igihe umuntu yambara bag ya mariage ukagira ngo ni umugabo kumva afite abagore nka bane isezerano waragishe ntabwo ukiri umukiranutsi ku isezerano ryawe urugo rwavuyeho ntirukihari kuko nturi umukiranutsi hari igihe abakristo bakora ibyaha bikomeye akaba ahantu azabyaturiye agahitamo kubibana mu rusengero byaragushikiye uca inyuma y'umugore wawe cyangwa se inyuma y'umugabo wawe wabuze umuntu byaturira kandi nubivuga urabizi ko wenda bishobora kukugiraho ingaruka n'icyo witaga urugo kikavaho hanyuma ugahitamo kubibana mu rusengero ukabiririmbana ukabisengana ukabijyana igaburo ryera ibyo bintu bizana umuvumo ukwiye gushaka ukuntu wakira mbafitiye inkuru nziza Yesu aracababarira amaraso Yesu abereho gukuraho ibyaha byaba ari mu isi abantu barakiranirwa dukwiye kwiga gukiranuka niba imana yakugize nyakubahwa ni ukugira ngo wubahishe abandi ukwiye kwiga gukiranuka ku biryo byawe yewe ntabwo ndumva ukuntu umukristo agura umufuka w'umuceri akawujya wose akawurangiza nta saha nahaye umukene ukiyongeza umufuka wa kabiri imifuka ijana wariye ni zero isani wahaye umukene uzayisanga mu bwami bw'imana ntabwo mbyumva ntabwo numva ukuntu umukristo yambara imyenda 50 mu kabati kandi hari umuntu muzi usengana nawe utagira umwenda wo kwambara ntabwo uri umukiranutsi twe mu rusengero twakira abantu bashima imana buri cyumweru ndashima imana ko narongowe nazamutse mu ntera sinkigendesha amaguru byiza cyane ariko imodoka yawe imana ifitemo inyungu ukiranuka ku modoka yawe hari ubwo tunyura ku bantu babuze uko bajya ku kazi kucapa mu gitondo twazamuye ibirahuri twumva radiyo twenyine nawe ngo wazamutse mu ntera nta ntera y'imana iri nta nyungu y'imana iri mu modoka yawe ntabwo wize kuba umukiranutsi ukwiye kwiga gukiranuka no ku mwanya ni gute umuntu areba filime ya seburikoko amasaha atatu adashobora gusenga isaha yose ni gute umuntu areba umupira 90 adashobora gusenga byibuze 30 ntabwo uri umukiranutsi dukwiye kwiga gukiranuka ku gato no ku kanini igihe nakora ubukwe nararize
Nararize muziki nucandijije numvaga bindenze ukuntu nkoze ubukwe nkiri umusore ntarahemukira Yesu nakirwe mfite imyaka 10 kugeza ku myaka nakoreyeho ubukwe nari nkiri umuntu w'Imana. Akenshi dusezeranye ubukwe bwanduye kandi nigeze kumva kanoni hano yavuze ikintu ntashobora kuzibagira. Yaravuze ngo nutwagwa n'umuhungu wa Satani so ubukwe naza kugusura ntuzinu. Ni kanoni yabivuze. Ukwiye kuba umukiranutsi no mu busore bwawe no mu bukobwa bwawe ukazakora ubukwe bwera uri umukiranutsi, kuko hari igihe bakurambikaho ibiganza byera warashizemo akadodo k'umukara. Kandi kuko uba utangiye umuryango mushasha, ubwo uba utangiriye ku muvumo uzagira no ku bisekuru byinshi. Dukwiye kwiga kuba abakiranutsi. Gukiranuka birashoboka. Nta nubwo ari imibare, gukiranuka ntimwubyumve nk'ibintu bikomeye bidashoboka. No, ni imibare yoroshe. Uwiteka mucamanza yambonyeho amaraso, nta nshira urubanza rubi, anyita umukiranutsi. Ni ukwibuka ko muri kamere yacu barimo gukiranirwa, ugasaba amaraso ya Yesu yagushoboza guhinduka umukiranutsi, ntabwo bikomeye. Nitwe twabigize intambara. Igihe cyose wibutse ko uri umunyabyaha, ugaca bugufi, Imana yiteguye kukubabarira no kukweza no kukubohora, hanyuma ukaba umukiranutsi kubw'amaraso ya Kristo Yesu. Turabatsinzi no kurushaho tubiheshejwe n'amaraso ya Kristo Yesu. Aleluya. Imana ishaka ko twiga gukiranuka ku gato no ku kanini. Genda bizi ko ubu twese hano tuzahagarara imbere y'intebe y'urubanza, twese nta n'umwe atazahanyura. Kandi Yesu yasize adukopeje urubanza tuzabazwa, ariko abenshi ruzabatsinda. Uzi uko ruvuga, nari nshonje, nari umushyitsi, nari nambaye ubusa, nari mfunzwe, nari ngwaye. Hanyuma ubwo ni urubanza yasize arudukopeje, ariko abenshi ruzabatsinda. Dufite abakristo bangahe ateka ibiryo akabijyana kwa muganga nta muntu we agwariyeyo? Dufite abakristo bangahe ateka ibiryo akabijyana kuri gereza nta muntu we afungiyeyo? Dufite abakristo bangahe bibuka ko dukwiye no kwakira abashyitsi neza? Ubushize hari ikintu twakoze cyaranyumije. Igihe bagenzi bacu b'i Burundi bagira ibyago bagahungira mu Rwanda ari benshi, amazu yose yahise azamura ibiciro. Uko niko twabakiriye. Kandi hari igihe twamaze imyaka 30 turi impunzi, ariko bene wacu bagize ibyago amazu yose yahise azamuka. Ubwo ntabwo ari ubukiranutsi. Ukodesha ni byiza, ariko ku giciro mu by'ukuri cyari gisanzwe. Ntuprofite ibyago by'abandi kugira ngo, ntabwo ari ubukiranutsi. Hari abandi barenze urwego rwo gufasha umuntu umwe, ashobora gufata amafaranga akajyana muri minisante akavuga ngo ba bantu bafungirwa mu bitaro babuze ubwishyu, ba bantu bagira ibigwara bituma bajya mu mahanga, muzabadufashiriza. Ntategereje kamera, ntategereje abanyamakuru bazamukomera mu mashi, akaba bikije mu bwami bw'Imana. Ubu ngubu tugeze mu kwa kane. Ngewe mu buzima busanzwe nkora itangazamakuru. Iyo bigeze mu kwa kane bahita baduhamagara, amatorero nibo mvuga. Muze tugiye gufasha impfubyi, batwaye iki? Kawunga n'amasabune n'ibishimbo. Ariko reka mbabaze. Kawunga twabasigiye mu kwa kane, niyo bakijya kugera mu kwa kane. Hagati aho kuki ntawe usubirayo. Mutekereza ko ishya impfubyi zikeneye ari kawunga? Kawunga yakagombye kuza yiyongera ku bindi byinshi impfubyi zikeneye. Niba ari ikintu kibabaza impfubyi, ni ukuva ku ishuri watsinze ntawe ukubaza birete. Ni ugushaka gushingirwa udafite uzakuvugira ijambo. Ni ugukora amakosa udafite uguhana. Dufite abantu benshi birirwa bamanitse amaboko mu rusengero basaba Imana umugisha, ariko umugisha ntusengerwa, umugisha urakoregwa. Iyo ukoreye urihuta, ariko iyo usengeye utinda kuza. Rero amatorero yatwigishije gusengera umugisha, ariko ntibatwigishije gukorera umugisha. Ntekereza ko ababyeyi bagiye bajya mu mazu y'imfubyi bakavuga ngo nubwo mwamaririje muhumure, turahari tuzababera ababyeyi, waba baruhuye kuruta kubaha kawunga. Ariko nababwiye ko icyo tuba dushaka biba ari amafoto. Dukwiye kwiga gukorera Imana tukaba abakiranutsi ku gato no ku kanini. Hanyuma indi mbuto ni imbuto yitwa kugwa neza. Bibiliya iravuga ngo gukiranuka bishyira ishanga hejuru
ariko iyo abantu babaye abakiranirwa abantu bashobora kurimbuka. Ibaze nk'umujyi wa Kigali ufite abakiranutsi bangana nko kumungana, mbega imiryango yazaba myiza. Ukigisha abana gukiranuka kuva bari mu nda bakambakamba. Abisirayeli ukuntu barera abana babo bigiye byaramfashije. Iyo umudamu w'umwisirayeli atwite, umugabo afata umwanya cyane cyane ku isabato agasoma imitabo itanu bya Mose avuga cyane. Narababaje kubera iki mubigenza gutyo, baravuga ngo umwana iyo ari mu nda aba yumva kuruta igihe ari hanze. Hanyuma byibuze umwana w'umwisirayeli atangira gardienne azi ibitabo bitanu bya Mose ku mutwe, niyo mpamvu utapfa kumuhindura. N'abantu bakomera ku muco wabo wa Kiyuda. None twebwe tubareresha filime, tubareresha izisobanuye, tujya gushaka umugati n'ubuzima busanzwe, ntituzi zirebwe iwacu. Ntekereza ko mu myaka iri imbere tuzagira abantu biturikirizaho ibisasu, kuko iyo umuntu akina filime, ishyambere nta filime itagira montaje. Hanyuma icya kabiri, iyo umuntu ajya kwandika filime aba inspire nk'uko umuntu ategura ijambo ry'Imana. Umwuka uri inyuma y'uwakinye filime niwo uzafata uyireba. Niyo mpamvu mbese ibyo bintu byose bihinduka uburozi mu mitwe yacu. Hanyuma imbuto ya kabiri n'imbuto yitwa kugwa neza. Ubugwaneza busobanure gute? Sinabona amagambo mbivugamo, ariko Imana ashaka ko duhinduka abagwaneza. Ibi nibyo bisimbura umujinya n'amahane. Nubwo wavuka mu muryango w'abantu bagira umujinya ku kigero kiri hejuru, Imana ashobora kuguhindura umugwaneza. Ijambo ry'Imana ni inyundo riraducura tukaba abo tugomba kuba bo muri Kristo Yesu. Reka nkumvugize ukuri, nutashira umwete kuguhinduka bishobora kuzakubuza ubugingo buhoraho. Mose avuka mu muryango wo kwa Lewi. Kwa Lewi, Lewi yari umuntu urakara ku kigero kitabaho. Bigeze gufata mushiki wabo ku ngufu, Lewi na bagenzi be bahita bafata agasozi kose barakica, batema n'ibitsi by'inka. Se arebye uko gukiranirwa biramubabaza cyane, ahita arabavuma. Noneho Mose yaje kuvuka mu muryango wo kwa Lewi. Avutse mu muryango wo kwa Lewi, muribuka ko yasanze umunyegiputa agwana n'umwisirayeli, agahita yica umunyegiputa agahita n'umutaba. Tekeza umujinya utuma umuntu yica umuntu agahita n'umutaba ako kanya. Imana isanga uwo muntu n'umugambi mufiteho bidahuye, iti mujyana mu butayu, imucura imyaka 40 ajya kuzana abisirayeli. Reka mbabwize ukuri, iyo ajya kuyobora abisirayeli agifite umujinya nk'uwo yari afite kera, yari kubamarisha imigeri, ntabwo ari kuzabagezayo. Ifata imyaka 40 iramucura, iramubwira ati noneho manuka aho ngejeje, ndabona ari sawa, manuka ujye kubazana. Muribuka agiye kuri Sinayi, abantu bahise basenga igishushanyo. Mose amanukanye amategeko avuye mu bwiza bw'Imana, asanze abantu basenze ikimasa ngo ahita arayafata yakubita hasi arashwanyuka kubera umujinya wo kwa Lewi. Imana birayibabaza mbwa ati Mose ibintu ukoze ariko ukiva hano. Ubu rero utinze kuva hano usanga abana bashiririje, yewe we utinze kuva hano fiance akubwire nabi uhita umwere kuri we. Ubu utinze kuva hano uwo mwavuganye ko ari bukwishura atinde kuyaguhurebe. Twari mu bwiza bw'Imana, turimo gusenga 40. Reka mbabwize ukuri, agakiza ntabwo kabera hano mu rusengero. Uwagusanga ku isoko aho ucururiza, ku ishuri aho wiga, wasuye fiance, bakubwiye nabi, nibwo twamenye uriwe. Mwese muzi igikoma? Igikoma murakizi? Abantu bagira ubwitonzi nk'ubw'igikoma. Mbese ari mu rusengero ukabona ari umutagatifu, mbese iyo tugeze mu rusengero duhita tumera nk'imodoka igeze imbere ya polisi, itinduka intagatifu kugira ngo ntiyaho zivuduka. Ariko reka yongere kurenga polisi urebe. Igikoma nacu hari ukuntu hejuru gihora, ubushuhe bwibitse hasi. Iyo kinywanye inzara ushobora guhita uzinuka igikoma ubuzima bwose. Kigukorera ibintu bibi. Abantu iyo basanze mu rusengero bahimbaza bakorera Imana, wagira ngo ni bene data, yewe we. Umunsi umwe ashobora kukwereka habera umuntu ko atigeze ahinduka umugwaneza. Mose avuye mu bwiza bw'Imana iminsi 40 ahita amena amategeko. Imana ambwira ati garuka nguhaye igihano.
amabuye yo kwandikaho urayikorera hanyuma ngiye ndagutera inkunga yo kukwandikiraho. Ntihashize iminsi abantu babura amazi yo kunywa barakarira Imana na Mose. Imana yambwiye ati genda ubwire igitare kirekura amazi hanyuma abantu banywa amazi. Ageze avuga ati mwa bantu mutumva ngewe naro ndishobora kubakurira amazi muri iki gitare, agikubita gatatu kose. Ambwiye ati ariko Mose nta nubwo ugeze igihe udashobora kwerekana kwera kwanjye muri aba bantu, ntuhishe n'ingeso yawe byibuze. Ambwiye ati umva rero ngiye kukwica hanyuma nkwihambire hanyuma abandi bazakomeza. Mose ntabwo yinjiye mu gihugu cy'isezerano, yamugejejeho mu buryo bw'umwuka ariko mu buryo bw'umubiri ntigeze agera mu gihugu cy'isezerano. Iramwica iranamwihambira. Reka nkubwize ukuri, ingeso twanze guhindukaho zishobora kutubuza ubugingo tutarebye neza. Birashoboka ko umuntu ahinduka akaba mugwaneza, birashoboka. Dukwiye gusaba Imana aho bikugorera nawe urahaza, ariko Imana igihindura umutima umuntu akaba uwo atarariwe abiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Imana ikunda abantu bayibwiza ukuri. Ujye ubibwira ngo Mana iyo ngeze aha biranga, iyo ngeze hano mpita mba umunyakarama, mpita mba umuhindiro, mpita mba umwega nkaba umunyiginya, iyo ngeze hano bita byanga. Ujye ubwiza Imana ukuri, Imana izagufasha. Imana ni papa n'umubyeyi, iyo ubwije ukuri irabyumva. Bibwira ati iyo madamu yambwiye nabi sinihangana, cyangwa se iyo umugabo wanjye ansubije gutya niho nsindigwa. Ujye ubibwiza ukuri, yiteguye kugufasha. Hari imfashanyo y'Imana, haleluya, ku bantu babwiza Imana kuri. Indi mbuto ni imbuto yitwa kwirinda. Iyi mbuto yitwa kwirinda mu by'ukuri ni imbuto nziza. Abarokore bamenye kuyikoresha, ntabwo yakora mu mwuka gusa, no mu mubiri nabwo yakora. Kwirinda ntabwo nabona amagambo mbivugamo, ariko ntekereza ko ari discipline. Ni ukugira ikinyabupfura, ukagira discipline mu nzira ijya mu ijuru, ukorohera umwuka wera, hanyuma ukirinda ibintu byose. Baca umugani mu Kirundi bakavuga ngo ubyinana na mukeba ntahumbya. Mukeba nta mikino aba afite, hanyuma iyo utabaye maso ashobora kugukorera akantu kumye. Hanyuma iyo uzi kubyinana na mukeba rero ntabwo uhumbya. Mumenye ko tugwana n'isi na Satani n'umubiri. Dufite mukeba yitwa umubiri n'isi, kandi ibyo byose bihiga ubugingo buzaragwa agakiza. Niho Bibiliya ivuga ngo nk'akarungu mu mahwa niko umukunzi wanjye ameze mu bandi. Ubugingo ni nk'akarungu mu mahwa, bidusaba kwirinda ku kigero kiri hejuru. Kwirinda mu byo ureba. Ariko reka mbabaza, abantu bareba televiziyo bari hano bazamura ibiganza, abantu bareba televiziyo bazamura ibiganza, nanyi wangira hari muzamure. Wow, murakoze. Mwarabonye ko indirimbo zica kuri televiziyo 80% zigisha ubusambanyi, ariko turazireba tukazirebana n'abana bacu. Ejo nari mu mujyi mbona abantu bacuruza amamoto ku modoka yabo, hariho umukobwa yambaye presque ubusa yicaye kuri moto, kandi abakobwa si abamotari. Ubwo baba bashaka kuvuga iki? Barazi ko intege nke z'abagabo aho ziri ni ku maso, bagahita bashaka umukobwa yambaye nabi bakamwicaza kuri moto kugira ngo moto igugwe. Iyo niyo publicity itangazamakuru nicyo rivuze. Bamenya hari intege nke. Iyo bavuga kwirinda, ukwiye no kwirinda mu byo ureba. Maze kubona abagabo batatu bagonzwe n'imodoka barapfa kubera kurangarira abantu bambaye nabi. Impamvu Satani yateguye abakobwa n'abadamu ku muhanda akabambika nabi ni uko azi intege nke z'abagabo. Nitutiga kwirinda mu byo tureba, dushobora kuzagwa mu mitego iri hano hanze hose. Ibyo ni byo bikurura ubusambanyi. Utekereza ko iyo umuntu abirebye bijyayo, ikintu cyose cyanyuze imbere y'imboni z'amaso yawe gihita kijya hano kuri disque dure, uzarinda upfa kidasibamye. Noneho uhita ureba ibintu biri mu mutwe wawe uko bingana. Unutagira imirongo ya Bibiliya myinshi byibuze yasimbura ibyo ngibyo, bizajya bigaruka no mu nzozi. Ujye ujya mu birote kuko byanyuze imbere y'amaso yawe. Imbuga za WhatsApp tunyura turiho ni ibiki biriho, amakuru ariho ni ayahe,
dukwiye kwiga kwirinda nibyo dusoma. Ukwiye kwiga kwirinda nibyo wambara. Ningeze kuva kuri radio umushikiri muri City Plaza, manuse ngeze hasi mbona abamotari bahakunda guparika abamotari, mbona bose barangaye. Hanyuma nanjye ndareba nyine nararebye, umva icyambabaje, sanga ni umuririmbyi w'iwanjye mu rusengero yambaye nabi. Nawe tekereza umuntu urangaza abamotari mu mujyi, uziko bagira imyenda bazana mu rusengero niyo bajyana mu mujyi. Ndababara mpita nkura y'amaso vuba kugira ngo atambona byibuza akansuza bakamenya ko tuzinanye. Ndavuga mana yanjye we, ariko urebye ku cumweru ijipo yazanye mu rusengero nyine yari ikwiriye. Beneda, nujya no kwambara wibuke ko hari imyenda yo kwa Petero wayikoraho gakira, niba hari imyenda ikiza hariho niyica. None umukristo yambara imyenda yica gute? Ntabwo ari imyenda gusa. Nujya no kujya ugiye kwiyarurira wibuke ko Yesu ashobora kugaruka hafa ashobora kugaruka ugiye kwiyarurira. Hanyuma umukiranutsi ari ikintu kike kintangaza pe. Uzi ko iyo tugiye kuri buffet ahantu hari inyama n'urunyogwe bashira umupolisi bakavuga ati ntabwo ari abakiranutsi muhashira umupolisi. Inka bakayiragira mu gisambu bakayiragira no ku isorori. Kubera iki? Abantu bagiye kwiyarurira si inyangamugayo, ntabwo bazi kwirinda. Nujya no kwiyarurira ujye ukiranuka. Ubu umuntu azi kwirinda no kwihesha agaciro. Kwirinda, intege nke z'abadamu ni amatwi. Ukwiye kwirinda n'ibyo wumva, kuko hari ubwo Satani azana ibicantege akakwereka ko mu mfuka nta kigenda n'inkweto zahengamye no kuri konti nta kihari, mbese ugahita uvangirwa, ugahita wumva amajwi ya Satani igihe Imana ivuga ngo humura. Ntuba ukiryumvise, mutekereze nk'umusore ari hano agize umugisha wo guhura n'umukire umwe babandi bo mu mujyi ntiriwe mvuga amazina, akakubwira ati ntutinye ndi kumwe nawe, ibindi byose by'ubuku uzabimbaza. Yagendera mu ijana n'inani yumva yavuganye n'umukire. Ariko Imana ikubwiye ngo ntutinye nzagutabara, avuga ngo mbega ni uko ihora ivuga. Ibyayo nta wamenya neza. Ijambo rivuga ngo ntutinye ryanditse muri Bibiliya inshuro 356. Siyo misi igize umwaka? Misi 365. Murakoze. Ijambo rivuga ngo ntutinye ringana n'iminsi igize umwaka. Ariko ni kangahe tubyuka twahangayitse? Ukwiye kumenya kwirinda. Ejo nababwiye ngo iyo ugiye gusura umuhungu muri geto uzi ko yibana, uba uzi ko hakurikiraho iki. Ubuse uzavuga ngo Imana ntiyakurinze? Iyo utinyuka kuba inshuti n'umugabo utari uwawe kuko gusa ngo avuga neza. Abagabo nabo hari igihe tunyine tujya gushaka umuceri ntiwibuke no kurinda ahari intege. Kwirinda ni ikintu cya ngombwa. Nasomye Bibiliya iravuga ngo Imana ifata umugabo imushyira mu ngobyi ya Edeni mu nshingano ebyiri, kuyihingira no kuyirinda. Muzasome neza. Adamu ntiyagize esheke mu guhinga, yagize esheke mu kurinda. Hari igihe tujya kuzana umuceri basigaye bareba filime z'abarasana mu rugo n'abaterana ibyuma n'abicana, ukagira ngo umuceri urahagije utazi uburozi buri mu mitwe y'abana. Hanyuma abagabo iyo arimo gufiyanse, iyo akiri umusore arimo gufiyanse, ashobora kwandika mesaje nk'icumi ku munsi agahamagara inshuro 20. Ariko iyo amugejeje mu rugo no guhamagara rimwe ntabyibuka. Iyo utibuse kurinda ahari intege nke bashobora kuzazana intege nke. Iyo utarinze ahari intege nke hashobora kubyara izindi intege nke kandi zizaba mbi kurutaho. Ese urinda Bibiliya avuga ngo uwirinda mu byo avuga uwo muntu aba ahiriwe. Ese ushobora kurinda ururimi rwawe? Ushobora kurinda amaso yawe? Ushobora kurinda intekerezo zawe? Ubaho ubuzima bwirinda. Ari itoro rimwe nigeze kubamo kera ahantu, abashumba baho 85% bose bari bagwaye diyabete. None nkibaza aba bantu ni icyorezo habaye, kumbe babona isukari batarigeze bayibona. Noneho yayibona agahita ayinywera rimwe
kandi ukayinywera rimwe niko bazayimukuriraho rimwe. Abasaza bakadushiraho mu by'ukuri atari umugambi w'Imana kugira ngo bapfe, bari bakwiye kubaho ngo barere urubyiruko, ariko kuko bana niwe kwirinda bakicwa n'ibinyuze mu kanwa. Uzi umuntu w'umugabo yishwe n'ibiryo. Ntekereza ko dukwiye kwiga kwirinda, ukirinda ku isukarunywa, ukirinda mbese ukiga ukirinda mu buzima busanzwe. Kubirira rimwe ni byiza, ariko bazabigukuriraho rimwe. Ntekereza ko ubiriye buhoro wazabigi igihe kirekire, ariko nubirira rimwe bizazana izindi ngaruka. Iyo bitunaniye kwirinda urubanza rugaruka ku Mana. Mana kubera iki? Imana nta kibazo ifite, ibintu byose yarabiduhaye, ahubwo dukwiye kwiga uburyo tubibamo. Nashaka ngo dusenge. Murashaka nkunda? Nashaka ngo dusenge. Imana idushoboze kwirinda. Tugiye gusenga, nagira mbabwire ko dufite ubundi mu gihugu ahantu hari ibintu by'agaciro, baharinda kuruta ahandi hantu hose. Kandi umuntu nawo mu gihugu bamurinda bitewe n'urwego rw'amabanga bitse. Ariga barokore bajya basenga nk'isengesho nkumva ngiye guseka. Mwami Yesu, iri joro uturinde, uturindishe ingabo zo mu ijuru zose. Yewe we, ariko ubundi bakurinda ufite iki? Usibye ingabo zo mu ijuru na daso ntibayiguha. Ubaza nk'irondo rihagije mu by'ukuri. Naye ubundi ku kagari nyene irondo rishobora kuharinda. Iyo bigeze ku murenge haba hari inkera gutabara. Iyo birenze ku karere, uburinzi bugenda buhinduka, nibyo bambaye bihinduka, nuko bareba bihinduka, bitewe naho barinda. Nka ubu bakurinda mwiki ko? Ngo ingabo zo mu ijuru zose. Zo mu ijuru zose. Ufite ayahe mabanga y'Imana barinda? Uko uzagenda uba inshuti y'Imana, usabana n'Imana, niko uburinzi buzagenda buhinduka. Niko uzagenda Imana ikwizera iguha ingabo zikurinda. Hari abantu Imana irinda nk'imboni y'ijisho, hari abantu Imana yaciye mu biganza nk'imanzi, hari abantu ibyabi bikwikiranira hafi, iyo bisamira avuga ngo urakire. Mutekereza u Rwanda iyo rwohereje nk'umuntu muri Amerika kwiga, akaba uwo muntu ashobora kugirira umumaro miliyoni 12, yagwaye umutwe bashobora guhita bamuha indege ye wenyine akajya nko mu Bubiligi kwivuza bitewe n'umumaro afitiye igihugu. Ariko mayiba w'icumi Nyabugogo dushobora kugira ikibazo. Nyabugogo ntihagire n'ubimenya ko Nyabugogo hari ikibazo cya mayibo. Hari abantu basabanye n'Imana, babana n'Imana ku kigero kiri hejuru, baba inshuti z'Imana, Imana ikabarinda ku kigero gitangaje. Aburahamu yigeze kuba umujyanama wihariye mu bwami bw'Imana. Imana iravuga ngo natinyuka nte kugira ikintu nkora i Sodomu, ntabanje kubwira inshuti yanjye yitwa Aburahamu yazangaye. Hanyuma Aburahamu ahita ayibwira ati noneho rero ndashaka kugabanisha ibiciro, nusangayo 50, nusanga kugeza ubwo agera ku 10. Mu ntege nk'Aburahamu yagize yavuga ati nutabonayo n'umwe kubwa imbabazi zawe nyinshi, urahari imbura yo kuvuga ati ntabwo mpari imbura. Basahagararira ku 10. Nibyo byatumye Sodomu harimbuka. Mose yigeze kuba umujyanama yihariye mu bwami bw'Imana. Imana ibwira Mose ngo abantu bandakaje ngiye kubica, hanyuma we nzaguhindura ishanga, reba hijya mbica. Ahita abwira Imana ngo mfite igitekerezo, nubica Abanyegiputa bazaguseka, bazavuga ngo ibiryo byaragushiranye, ubuze icyo wagaburira urabica, none ushaka wabi. Imana yavuga ngo nibyo mpise mbireka. Yosuwa yigeze ahagarika umuzenguruko w'isi, abwira Imana turabizi ko turi inshuti, izuba nirihagare kuri Gibeyoni mbanze nihora abanzi banyu. Imana iti hagarika umuzenguruko w'isi. Hari abantu Imana izakorera irenga yobora kubera ubushuti bafitanye nayo. Wibuka kurinda agakiza wakiri Herode aragahiga. Dukwiye kukarinda, duhaguruke dusenge. Reka nsabe pasiteri umuyobozi azadufashe gusenga, atubwirire Imana ngo Mana aho twananiwe kwirinda utubabarire, n'intege nke twaguyemo utubabarire. Imana idushoboze kuba abantu bashobora kurinda ikibisanyo cyiza twahawe. Imana ibahe umugisha.
mureke dusenge Imana. Mana yacu turi imbere yawe. Kandi turatsinzwe rwose. Yatumye muri mje vuga ngo mukiza utwemere nubwo turi babi. Mana data wa twese impande zose turatsinzwe. Ariko uri Imana nziza. Uri Imana igira imbabazi nibambe. Mana kuri uyu mugoroba abagabo turi hano, abagore bari hano, abasore n'abakobwa ndetse n'abana bato, Mwami Imana yacu utubabarire. Twakoze nabi, twagenze nabi, ariko icyo tuzi cyo uracyari Imana y'imbabazi. Ubaye umuntu rwose watwiyama, waduta kure, watwirengagiza, ariko tukuzi kuri Imana. Mwami Imana nziza zisaha, Mwami Imana yacu duciye bugufi rwose, duciye bugufi rwose, duciye bugufi rwose. Kandi uteka Imana udehe guhinduka no guhindura imyitwarire, imitekerereze, imuvugire, aho turi, aho turara, aho dukorera. Mwami buri muntu wese mu byo akora byose, Mana iyi minsi b'iminsi yo gutuma abantu bose babona yuko koko hari impinduka, koko hari icyo ushobora kurema, koko hari icyo ushobora gusenya, hanyuma izina ryawe rigahabwa icyubahiro, Satani agakorwa n'isoni. Ce bugufi rero umve gusenga kwacu, turagushimye, nta kundi twabivuga ariko turagushimye koko. Turagushimye kuko iri jambo Mwami ujye uritegura kandi ukaritegurira igihe. Turagusabye kugira ngo ritubere impamba muri uyu mwaka, ritubere impamba mu bugingo bwacu, ritubere impamba mu buzima bwacu. Mwami witeka Imana haboneka impinduka ndetse mu itorero no mu gihugu. Izina ryawe rihimbazwe. Turagushimye Imana, tugukomeye amashyi niko tubishoboye, kuri Imana yacu mu izina rya Yesu. Amen.